Soma Bibiliya. Umunsi wa gatatu turasoma Itangiriro igice cya 9, tugeze ku gice cya 12 cy'iki gitabo. 9. Imana isezeranira Nowa isezerano. Imana iha umugisha Nowa n'abana be, irababwira iti: "Mwororoke, mugwire, mwuzure isi. Inyamaswa zo mu isi zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose bizabagirira ubwoba, bizabatinya. Murabihawe byo n'ibyuzuye ku butaka byose n'amafi no mu nyanja yose. Ibyigenza byose bifite ubugingo bizaba ibyo kurya byanyu. Mbibahaye byose nk'uko nabihaye ibimera bibisi. Ariko ntimukaryane inyama n'ubugingo bwayo, nibwo maraso yayo. Kandi amaraso yanyu, amaraso y'ubugingo bwanyu, sinzabura kuyahorera. Nzayahorera inyamaswa zose, kandi umuntu nawe nzamuhorera ubugingo bw'umuntu, nzabuhorera undi muntu wese. Uvushije amaraso y'umuntu, amaraso ye azavushwa n'abantu, kuko Imana yaremye umuntu afite ishusho yayo. Namwe mwororoke, mugwire, mubyarire cyane mu isi, mugwiremo." Imana ibwirana Nowa n'abana bati: "Ubwanjye nkomeje isezerano ryanjye namwe n'urubyaro rwanyu ruzakurikiraho, n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, inyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa zose zo mu ishyamba hamwe namwe, ibisohotse mu nkuge byose, inyamaswa zo mu isi zose. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe: ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi." Imana iravuga iti: "Iki ni cyo kimenyetso cy'isezerano nsezeranye namwe n'ibifite ubugingo byose muri kumwe kugeza ibihe byose. Shyize umuheto wanjye mu gicu, niwo mukororombya uzaba ikimenyetso cy'isezerano ryanjye n'isi. Nuko ubwo nzajya njyana igicu hejuru y'isi, umukororombya uzabonekera muri cyo. Nanjye nzajya nibuka isezerano riri hagati yanjye namwe n'ibibaho bifite umubiri byose. Amazi ntakongere kuba umwuzure urimbura ibifite umubiri byose. Umukororombya uzaba mu gicu, nanjye mureba, kugira ngo nibuke isezerano rihoraho ry'Imana n'ibibaho bifite umubiri wose biri mu isi." Imana ibwira Nowa iti: "Icyo ni cyo kimenyetso cy'isezerano nakomeje riri hagati yanjye n'ibifite umubiri byose biri mu isi." Bene Nowa basohotse mu nkuge ni Shemu na Hamu na Yafeti. Abo uko ari batatu nibo Nowa yabyaye, aribo bakomotsweho n'abakwiriye mu isi yose. Nowa atangira guhinga ubutaka, ateramo uruzabibu, anywa vino yarwo arasinda, yambarira ubusa mu ihema rye. Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abibwira bene se bari hanze. Shemu na Yafeti benda umwambaro, bawushyira ku bitugu byabo bombi, bagenza imigongo, batwikira ubwambure bwa se. Kandi kuko bari bamuteye imigongo, ntibarora ubwambure bwe. Nowa arasinduka, amenya iby'umurerezi we yamugiriye, aravuga ati: "Kanani avumwe, azaba umugaragu w'abagaragu kuri bene se." Kandi ati: "Uwiteka ahimbazwe, niwe Mana ya Shemu. Kanani abe umugaragu we, Imana yagure Yafeti, abe mu mahema ya Shemu. Kanani abe umugaragu we." Hanyuma wa mwuzure, Nowa amara imyaka 550. Iminsi yose Nowa yaramye ni imyaka 950, arapfa. 10. Urubyaro rwa bene Nowa. Uru ni urubyaro rwa bene Nowa, nibo Shemu na Hamu na Yafeti babyaye abana hanyuma ya wa mwuzure. Bene Yafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Bene Gomeri ni Ashikenazi na Rifati na Togaruma. Bene Yavani ni Elisha na Tarushishi na Kitimu na Dodanimu. Abo nibo bakagabiwe ibirwa by'abanyamahanga nk'uko ibihugu byabo biri, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amahanga yabo ari. Bene Hamu ni Kushi na Misirayimu na Puti na Kanani. Bene Kushi ni Seba na Havila na Sabutu na Rama na Sabuteka. Bene Rama ni Sheba na Dedani. Kandi Kushi yabyaye Nimurodi, atangira kumenya amaboko mu isi. Yari umuhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka. Nicyo gituma bavuga bati: "Nka Nimurodi wa muhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka." Igihugu yinjiyemo bwa mbere ni Babeli na Ereki na Akadi n'i Kalune mu gihugu cy'i Shinari. Ava muri icyo gihugu ajya muri Ashuri, yubaka i Nineve n'i Rehobotiru n'i Kara n'i Reseni iri hagati y'i Nineve n'i Kara. Aho ni wa mudugudu ukomeye. Misiriyamu yabyaye Abaludi n'Abanami n'Abalehabu n'Abanafutali n'Abapirusi n'Abakasuluhi. Yabyaye n'Abakufotori. Kanani yabyaye imfura ye Sidoni na Heti. Yabyaye n'Abayebusi n'Abamori n'Abagirugashi n'Abahivi n'Abaruki n'Abasini n'Abanyaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Ubwa nyuma imiryango y'Abanyakanani irakwira. Urugabano rw'Abanyakanani rwaheraga i Sidoni, rukagenda rwerekeje i Gerari, rukageza i Gaza, rukagenda rwerekeje i Sodomu n'i Gomora na Adima n'i Seboyimu, rukagera i Lesha. Adima. Abo ni bo buzukuru ba Hamu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu byabo biri, nk'uko amahanga yabo ari. Na Shemu mukuru wa Yafeti, sekuruza w'urubyaro rwa Eberi rwose, nawe abyara abana. Bene Shemu ni Elamu na Ashuri na Arupakisadi na Ludi na Ramu. Abana ba Ramu ni Usi na Huri na Geteri na Mashi. Arupakisadi yabyaye Shela. Shela yabyaye Eberi. Eberi yabyaye abahungu babiri, umwe yitwa Pelegi kuko mu gihe cye ari mu isi yagabanijwemo, kandi murumuna we yitwa Yokitani. Yokitani yabyaye Alumodadi na Shelefu na Hasarumaveti na Yera na Hadoramu na Uzali na Dikila na Obalu na Abimayeli na Sheba na Ofiri na Havila na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Urugabano rw'igihugu cyabo rwaheraga i Meshi, rukagenda rwerekeje i Sefaru, rukagenda rukageza ku musozi w'iburasirazuba. Abo ni bo buzukuruza ba Shemu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri mu bihugu byabo no mu mahanga yabo. Iyo niyo miryango ya bene Nowa nk'uko yabyaranye mu mahanga yabo. Muri bo niho amahanga yose yagabanirijwe mu isi hanyuma ya wa mwuzure. 11. Imana inyuranye indimi z'abantu. Isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'i Shinari, barahatura. Barabwirana bati: "Mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane." Kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati: "Mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose." Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati: "Dore aba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe. Ibyo ni byo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tuhahindure ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye, be kumvana." Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose, rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Urubyaro rwa Shemu. Uru ni rwo rubyaro rwa Shemu. Shemu yamaze imyaka 100 avutse, abyara Arupakisadi umwaka wa kabiri wa mwezi urushuze. Amaze kubyara Arupakisadi. Shemu arongera amara imyaka 500, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Arupakisadi yamaze imyaka 35 avutse, abyara Shela. Amaze kubyara Shela, Arupakisadi arongera amara imyaka 403, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Shela yamaze imyaka 30 avutse, abyara Eberi. Amaze kubyara Eberi, Shela arongera amara imyaka 403, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Eberi yamaze imyaka 34 avutse, abyara Pelegi. Amaze kubyara Pelegi, Eberi arongera amara imyaka 430, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Pelegi yamaze imyaka 30 avutse, abyara Rewu. Amaze kubyara Rewu, Pelegi arongera amara imyaka 209, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Rewu yamaze imyaka 32 avutse, abyara Serugi. Amaze kubyara Serugi, Rewu arongera amara imyaka 207, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Serugi yamaze imyaka 30 avutse, abyara Nahori. Amaze kubyara Nahori, Serugi arongera amara imyaka 200, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Nahori yamaze imyaka 29 avutse, abyara Tera. Amaze kubyara Tera, Nahori arongera amara imyaka 119, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Kuvuka kwa Buramu. Tera yamaze imyaka 70 avutse, abyara Buramu na Nahori na Harani. Uru ni rwo rubyaro rwa Tera. Tera yabyaye Aburamu na Nahori na Harani. Harani yabyaye Loti. Harani apfira aho Tera se ari, mu gihugu yavukiyemo, ahitwa Uri y'Abakaludaya. Aburamu na Nahori bararongora. Umugore wa Aburamu yitwa Sarayi, umugore wa Nahori yitwa Miluka, umukobwa wa Harani, niwe se wa Miluka na Yisika. Sarayi yari ingumba, ntiyari afite umwana. Tera ajyana Aburamu umwana we na Loti mwene Harani umwuzukuru we, Aburamu umuhungu we, bava muri Uri y'Abakarudayi barajyana, bavanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani. Bagera i Harani barahatura. Iminsi Tera yaramye ni imyaka 205. Tera apfira i Harani. Murakoze cyane, tuzakomeza ubutaha.